Reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Ngushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Byose ni byiza, turabashimiye. Aka kanya tuje kubagezaho akamaro gakomeye k'inyama z'inkoko ku buzima bwa muntu. Inkoko turagarukaho, ntabwo ari izi ngizi z'intuburano, izi ngizi borora bakazitera urushinge zigakurira ibyumweru bibiri. Inkoko turavugaho ni izi z'umwimerere, ivuka ikajya yigaburira byarangira igakura ukaba wayibaga, niyo turaba tugarukaho muri rusange. Ntabwo turaba tuvuga kuri zino zizwi nk'inzungu, ahubwo turaba turi kuvuga ku nkoko za nyazo, izi zivuka zikanikuza zidakeneye ibiryo byo mu nganda ku bwinshi. Inkoko rero ziri mu biribwa biribwa cyane cyane n'abantu batandukanye, kubera yuko abenshi baraziyororera kandi n'abatazorora bazirikana ko zifite inyama z'umweru zitanagira ingaruka nyinshi ku buzima bwa muntu. Muri garama ijana rero z'inyama z'inkoko dusangamo kiro karori byibura 215, garama 18 za proteine, garama 15 z'ibinure, garama 75 za cholesterol. Dusangamo n'imyunyungugu nka calcium, ubutare, magnesium, phosphore, potassium na sodium ndetse na zinc. Dusangamo vitamine zitandukanye zirimo vitamine A, vitamine B1, vitamine B2, vitamine B3, vitamine B6, vitamine B9, vitamine B12, vitamine C, vitamine D, vitamine E na vitamine K. Ibi byose ni ibintu dushobora kunguka mu gihe turi inyama z'inkoko n'indi mimaro itandukanye tugiye kurebera muri rusange muri iyi nkuru twabateguriye. Mu mimaro itandukanye ku buzima rero, inyama z'inkoko zikungahaye kuri proteine. Ko buriya kurya agatuza k'inkoko ufashemo proteine, dore ko muri garama 100 dusangamo 31% za proteine umubiri uba ukeneye. Proteine rero iba ari ingenzi cyane ku ifunguro ryacu, dore ko arizo zubaka umubiri, bityo kurya ifunguro rikungahaye kuri zo bikaba ingenzi cyane by'umwihariko ku bakora siporo, kubera yuko zituma babira ibyuya byinshi, kandi iyo turi kubira ibyuya tuba turi gusohora imyanda itandukanye mu mubiri wacu. Inyama z'inkoko kandi zikungahaye kuri vitamine n'imyunyungugu binyuranye. Vitamine B zinyuranye dusangamo zirinda indwara z'amaso n'uruhu, bikongerera ingufu ubudahangarwa, bikurwanya intege nkeya, bigafasha igogorwa no gufasha urwungano rw'imyakura. Binafasha kandi mu kwirinda migraine, indwara z'umutima, kuzana imvi imburagihe ndetse na diyabete. Naho vitamine D dusangamo ifasha mu gutuma umubiri winjiza calcium no gutuma amagufwa akomera. Vitamine A yo ifasha mu gutuma ureba neza, naho ubutare bugafasha mu kugira amaraso ahagije. Phosphore yo ifasha mu kurwanya intege nke no gutuma amenyo aba akora neza anakomeye, ndetse ikanafasha n'ubwonko gukora neza. Inyama z'inkoko kandi zifasha mu kugabanya ibiro. Nubwo abantu bajya bibeshya ko kurya ifunguro rikungahaye kuri proteine byongera ibiro, iyo wifuza kubitakaza cyangwa kuguma ku byo uriho, kwifashisha inyama z'inkoko ni ingenzi cyane, kubera yuko ni ifunguro ritera kumva umuntu ahaze, bigatuma utarya byinshi, kandi nanone bigatuma umubiri ukoresha ibinure byawo, bityo ibiro bikagabanuka cyangwa ntibyiyongere ugereranije. Inyama y'inkoko rero igira proteine nyinshi, ikanagira kalori nkeya, bityo bikagufasha kugira ibiro biringaniye. Inyama z'inkoko kandi zifasha mu kuringaniza umuvuduko w'amaraso. Gufata inyama y'inkoko hamwe n'imboga n'imbuto ni ingenzi ku bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso, kubera yuko harimo potassium, ubwinshi bwayo bukaba bugabanya sodium, ibujijwe ku bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso. Inyama z'inkoko kandi zifasha mu kugabanya ibyago byo kurwara kanseri. Ku bantu bakunda inyama, kurya inyama zitukura byongera ibyago byo kurwara kanseri y'amara. Nyamara kurya inkoko n'amafi bigabanya ahubwo ibyo byago byaba kanseri muri rusange na kanseri y'amara nk'uko twabivugaga. Inyama z'inkoko kandi zifasha mu kugabanyuka kwa cholesterol. Nubwo mu nyama y'inkoko harimo cholesterol, ariko ubwoko bwiza bwayo habamo cholesterol nziza, kuko ariko cholesterol ibamo amoko abiri, inziza n'imbi. Cholesterol nziza rero iboneka mu mboga, ifi n'inyama z'inkoko. Cholesterol mbi rero idutera kuba twarwara indwara z'umutima, ariko mu nyama z'inkoko dusangamo cholesterol y'ingirakamaro cyane umubiri wacu ukenera. Inyama z'inkoko kandi ni ingenzi cyane mu kuvura ibicurane. Guteka inyama z'inkoko
ugashyiramo ibirungo bisanzwe cyane cyane ibisarurwa mu murima nk'ibitunguru, pavuro, tungurusumu n'ibindi. Iyo unyweye umufa wazo uhita ukira ibicurane byihuse. Byose twavugaga nk'uko twabibwibukije, twabivugaga ku nyama z'inkoko, ariko izi nkoko tuba dutunga mu rugo kandi zigaburira, atari zizitungwa n'ibiribwa byo mu nganda. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kukugeza imimaro itandukanye y'inyama z'inkoko ku buzima bwa muntu. Tubifurije rero kugira ubuzima bwiza, munifatira ku kaboga k'inkoko. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.